bifatubwe ni ijambo yavuze mbere yuko ava mu mubiri njane cyo bafate kurabandi umukinnyi w'inama mu rugamba kandi umukinnyi wa maranti cyese yo muri Swaziland kugambire na mbere nagomba shimire u Burundi abarundi bose na nyakuba umukuru wa federasiyo kwihangana kandi mana imwakire muvayo abangira ngo ikindi nawoze mbona na ministre w'intuza we minister w'umuco na siporo mu gihugu cya Eswatini n'abandi bastari benshi aba bakinanye hano mu Rwanda bo bagiye bahura mu maekipe atandukanye wabonye ko bagiye bapostinga bavuga ati rest in peace cyangwa se uruhukire mu mahoro Papy fati ni ibintu byiza cyane mu byukuri ikindi wenda twavuga kuri uyu mugabo numwe mu bagabo ko bagiriwe inama kenshi na muganga yuko afite ikibazo cy'umutima ariko ngo yizera umuganga wamuvuraga birumvikana yenda si ndi kwiza kuri Papy ariko yenda reka mbiturutseho ubwo ibi byerekana ko abakinnyi bacu muri Afurika bemera ko hari izindi mbaraga zirenzeko umuntu yagiye aba yagiye nta byinshi twabivugaho nawe nibaza ndavuga ati se umunsi w'ejo ndi ku myitozo ya Mukura urumva nawe ndavuga nti se ese abaganga bacu bafite ubushobozi wa mugana umukinnyi atavunitse umukinnyi atagize ishimwe umukinnyi atagize ikindi kibazo icyo cyose nk'indwara itunguranye ikaba yafata umukinnyi mu kibuga byagenda bite muganga wari arambwira ati se nimba ngari abasinze ukuntu babita nimba ari abakadiyowake sinze urabona ni ziriya ndwara zitunguranye zishobora gufata umuntu zitunguranye ati mu Rwanda ashobora kuba hari nka babiri bonyine uzarebe n'imiti bakoresha accent wenda ntakwiye kugira ngo sibyo imiti baba bafite kuri stade n'imvune igaragara nibura babona uburyo baterura umuntu gusa umuntu nyine ni ibintu si ya brafu baba ariko se ni yabarumiri yabari babiri federasiyo ishobora gushyira itegeko urumva ibushyira itegeko avuga ati abakinnyi iba babiri urumva abo baganga baba ari babiri baba batatu bakagira umwanya mwiza wo kujya guhura n'abo baganga bakareba ubuzima bwabo uburyo bukatwa.